Urekipe duhereye ku myiteguro yayo, urekipe kuyiriwayo duhereye kuri Etoile, bafite miliyoni imwe y'amanyarwanda yo kwitegura, kubavuye muri Kigali hiyongeraho ibihumbi 500 bya transport, ubwo ni miliyoni imwe na 500 ko kwitegura. Hanyuma ikintu cya mbere cyo gukinira muri siporo ni igikombe n'imidari, ibyo uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu bazabibona uko bigenda bisumbanwa. Ariko uwa mbere by'akarusho arakinira kanyote ya miliyoni 3, hanyuma uwa kabiri wageze kuri finali ni miliyoni imwe n'igice, umwanya wa gatatu uzakinirwa kuri miliyoni imwe y'amanyarwanda. Imikino ya mbere ubwo mpite mbijyanana n'ibyo dukuze yavuga, tugaruke gato kuri foruma, kubera ko ari amakipe ane barahera muri kimwe cya kabiri. Kimwe cya kabiri rero ni imikino ibiri yose izaba umunsi umwe tariki 5, ikabera muri stade ya Ngoma. Umukino wa mbere ku isaha y'isaa 9 n'igice, Etoile de l'Est niyo izatwakira Iwayo, izabanza yakire Kiyovu, wumva ni Mitsi. Hanyuma basoje ku isaha y'isaa 12 Rayon Sport ikine na AS de Kigali. Hanyuma ubwo abatsinze match nibo bazakina finale, abatsinzwe umukino nibo bazakinira umwanya wa gatatu. Umwanya wa gatatu uteganyijwe kuri Kigali Pele Stadium kuwa gatanu tariki ya 8, nabwo guhera isaa 9 n'igice, finale ni saa 12 ku itariki 8. Ubwo hagakurikiraho n'imihango yo gutanga ibihembo. Reka dusimbukire kwa Ligan. Iri ni irushanwa ngarukamwaka. Liga ni objective, ni objective nicyo cyaba ari kizima. Ndetse ejo bundi umupartenaire witwa Ferwafa dushimira cyane yatubwiye ko mu minsi iri imbere hari inama aho bifuza amarushanwa nk'aya ngaya bajya kundanga minsi yayo. Ariko buri mwese muri sport afite icyo ashaka, twe turi abacuruzi ku ruhande rwacu. Aranite nk'uko nabivuze ni ikigega cya leta, ama club baba bakeneyemo kuzamura urwego ruri technique, nayo mikoro akaboneka. Ubwo rero reka tuyifate nka phase experimental, turimo turagerageza ngo turebe ngo noneho ibi bintu byahoraho, uburyo abafana baza kureponda, uburyo ama equipe atubwira ko byabagiriye akamaro, uburyo Aranite tubwira ko intego zayo ibyo leta yabatumye byagezweho, uburyo natwe tubona ko ari business ya umuntu yakomeza gushyiramo amikoro ye, nibyo bizatuma bya bintu biri sustainable cyangwa se bihoraho. Ariko objective ya mbere twe bidukundiye uko tubyifuza, simbona impamvu bitahoraho. Ndetse ngusubize n'ikindi wenda utambashije, bikaba byajya no mu zindi sport atari football gusa, nabyo rwose tubifite mu nyota. Sport imara ibintu byinshi, uretse wenda twe hano iwacu tutari twatera imbere muri ubwo buryo, ariko sport imaramo ibintu byinshi kandi ni platform ku muntu wese yakenera. Efrem, ku bijyanye n'amategeko, ku bijyanye n'iki ha Efrem arahari se we god urakoze cyane muvandimwe. Twe ku ruhande rwacu nubwo ari twe dutegura, hari ibintu tutajyamo ibijyanye n'ibiri technique, ni nayo mpamvu aya ma equipe ubona ahangaha byose azasifurwa izo match muzazibonamo abasifuzi mpuzamahanga, mu byo twumvikanye na federasiyo y'amategeko azakoreshwa n'amategeko mpuzamahanga. Ariko ama equipe nibyo akeneyemo, hari ibyo baziyumvikana n'abasifuzi mu kiganiro technique bazagirana umunsi umwe mbere y'amarushanwa tariki 4. Ariko ibyo amakipe yasabweyo nta kipe nimwe izazitirwa ku bakinnyi bafite, ntago tugiye ngo teranya gatandatu n'ibiki, ntago dukina amaraso ibyo dushinzwe, urumva uwo abafite uko azabakoresha n'uko abyumva n'uko azabashyiramo n'iki. We navuga ati ndimo ndabategurira championnat, reka ni batandatu baza kujya mu kibuga, ibyo nibi niba yabashyize mu kibuga ari 10 ari 11 kubera ko abafite nka perezida watubwiye ko afite 10, ibyo biramureba. Ibi ku ruhande rwacu iki twirebera nuko icyo twanabasabye, by the way ntago wababwiye ariko dufitanye amasezerano ndagajoma kubiyemo ibyo byose tuvuga, batwemereye ko bazarinya equipe competitive bazaba bafite.
ntago ro tujya kubagenera uko bagira uko basimburana umubare n'iki ibyo bazabyigenere ku ruhande rwabo bijyanye n'ibyo barimo bategura mu zindi gahunda zindi ziri imbere ibijyanye na za penalty no kugira n'ibiki uko bazazitera byibura icyo cyo twagisabye abasifuzi ko amakipe aniba anganyije ni straight penalty kicks extra time ihari hanyuma ibindi birambuye imyenda bazambara nuko bazagira n'ibiki bazagirana inama technique na officials ingoma ku mugoroba ku itariki enye ari nayo mpamvu tunabasaba ko baba bazahagera icyo gihe n'iki ariko abenshi muri mu bamwe muri bo bari banatubwiye ko bifuza kuzarara ingoma banza amaso na iriya rwose ingoma ubanza ari heza cyane amakipe yatubwiye ko yifuza kugera yo mbere kunirushanwa bagiye gukina ntago ari match amikare bagabanye ingendo bagere yo mbere ubwo na reunion technique nabwo nicyo gizabera babyiyumvikanireho ibyabo rwose ibyo bashaka twebwe icyo tubakeneyeho ni competition wumva ni imitsi nta kindi Efre hari icyo ntasubije dukuze yaje dukuze shwa ya ma equipe ama equipe yagendeye kuki goto ama equipe buriya hari ibintu bitatu hari ibintu bitatu icyangombwa ni uhuza icyo sponsor yifuza ukabikoreba nawe icyo uri mutegura icyo wifuza hanyuma ukabihuza nabahari nabahari nka hari amakipe twegereye ugasanga afite abakinnyi benshi bamaze guhamagarwa mu makipe y'igihugu bare babasigaranye kuri iryo rushanwa bagasanga umubare ntago ukwiriye kandi effective yabo ari ntoya twegere rwose ama equipe yadufasha gusubiza icyo Aranite dutegerejeho yanaryosha irushanwa afite abakunzi benshi afite niki byabayeho hanyuma aba baraboneka niyo mpamvu mvishe ko tubashimira kenshi barabonetse cyane bari yangaje ku ruhande rwabo turabibashimira cyane ariko ntago bigarukira kuri bo hakabaho no gukura kwa edisiyo yo mubyibuka neza edisiyo ya kabiri yaherukaga twari rubavu ku ma equipe abiri yaho gusa this time ama equipe bayane you never know mu minsi iri imbere azaba uko bizagenda bikura yaba umunani mu minsi iri imbere yaba 16 mu minsi yindi zakurikiraho yaba mpuzamahanga why not reka tugende muri uwo muco ugenda ukura buhoro buhoro ko nanone umuntu ahereye hejuru uraguduka si byo se uraguduka buhoro buhoro uko bizagenda bikura ni filosofi dutekereza ko buri umwe azagenda yibonaho kera kabaye none umuntu akaba ashobora gutegura irushanwa federal au niveau national akaba yasaba umwanya za federation rikaba irushanwa ryagutse nk'uko tubona za MTN top 8 muri South Africa DSTV top 8 muri za Zambia natwe uko byagenda bikura niko byagenda brief twarabegereye ariko umuntu areba uhuje indangagaciro na sponsor ndetse no waresponda mu byo dutegereje nk'abashoramari